superstar, ibintu byose bamukomera amashyi menshi cyane, akaba n'amarira bamukomera amashyi. Turi kumwe na Knowless, nawe ni superstar, bamukomera amashyi menshi cyane kuba yaritanze muri ubu bukwe. Turi kumwe na Nadia, nawe bamukomera amashyi. Turi kumwe na Gloria Mukabano, nawe bamukomera amashyi. Ni aba superstar kuri televiziyo y'igihugu, tubashimira ko ubwitange. Mwongere mu ntizi ibiganza tubakomera amashyi menshi cyane. Ababyeyi barakoze cyane kwakirana neza, nanjye nkabikunda. Data mubyeyi njya kugira Imana niba mubyemeye, mu nkundi nze gusaba kugira ngo abugarizi n'abuguruzi, abahinjuzi n'abahwituzi baze kuzitura bazimana, buri wese uranga ku cyo kunywa nuza gushirwa baze kumwongera, wanyoye nto nitsamura ngo atsikira aza gutsinsuraho. Nagize ni serivisi mumfashe musavinga, baranga ku cyo kunywa, uza gushaka amazi mumuha amazima mumukome ikiziba, uza gushaka agafanta agafutse igifu nako karafutse, uza gushaka umuto utaratobwe n'abana nawo turafite, uza gushaka agasembuye nabwo twegeranye na buraseri, kandi muze gusoma mucurure musubire. Urugo rwacu ntabwo ari nkene, twarahunitse turahora ndetse dusagura n'amasoko. Ndaza gusaba kandi Nkindi na Mariza namwe kugira ngo umwanya ubari uwanyu, kugira ngo mwakire abashyitsi bacu murakagira Imana. Ariko uriya muhungu ndaha subira hariya undebere ko ari hafi. Bertrand ntari hafi aho. Ngwino rukakana bakuka rutebeza bigembe, ngwino cyongere mu nkuba, ngwino ntwari nkotangi zamenye. N'abasore bahaguruke rwose, Bertrand n'imfura bagendanye. N'abasore beza cyane bari seriye, bari simati, barasobanutse. Urabona ko bambaye amashati ari simoro sayizi, uko batambuka neza, impfundiko zabo si ubuhiri, mbese urebe ugere inyuma y'amatwi nta nsina zihari. N'abasore beza mwo kagira Imana mu mwana n'ibiganza tubakomera amashyi. Amashyi menshi cyane rwose. Mutambuke neza rwose, maze muze mutonde umurongo. N'ubundi bacu batonze umurongo n'abari kuri paredi, hariwe nataza gutoranya mumwe muri paratoni. Mana nyagasani, ijya kumurema ya mutazi nosa. Amashyi menshi cyane rwose. Uwimana yahaye ubumanzi, ijya kumurema yari yaraye imurota. Ijya kumurema ya mutazi mutanaga, ijya kumurema ya mutazi nosa. Amashyi menshi cyane mwakagira Imana mwe. Ni umusore mwiza rwose, uyu musore ni mwiza cyane. Kugira ngo ababyeyi bakuramutse, Nguw'Imana yahaye iki disi we? Aha. Nguw'Imana yahaye ubutware, Nguw'Imana yahaye. Amashyi menshi cyane. Ijya kumurema yari yaraye imurota, ijya kumurema ya mutazi mutanaga, ijya kumurema ya mutanazi noza. Uw'Imana yahaye ubumanzi, ijya kumurema yari yaraye imurota, ijya kumurema ya mutazi mutanaga, ijya kumurema ya mutanazi noza. Yarazikabije inzozi nziza, umubyeyi nyina wamuhetse. Yarazikabije inzozi nziza, umuraza bahorana iteka. Narazirikana ijoro n'umunsi. Barakoze cyane abataramyi bacu. Mubyeyi nyakugira Imana, ijambo riracyari ryanyu, murakagira Imana. Mwana wanjye rero, ninjye wari ugutumyeho, mperuka utaragira ubwana. None urabona ibizigira ni byose, uruziga rwaraje, ariko uko wangana kose ntabwo uzacuka ku izina ry'ubwana imbere yanjye. Muryango rero, uyu ni umwana mugenzi wa mugenzi wacu w'umwana, ariko hejuru y'ubwana mwana wanjye,
yahindutse umukwe w'umuryango. Amashyi menshi cyane. Murigo. Karame, karame. Gaya yahereraga inyana, uyu nawe azazishokera. Amashyi menshi cyane. Urakoze gushima. Igisigaye rero, iyo umuntu ageze ibwibwa ibuganwa agatona aragabana. Redemptus. Karamenya kugira Imana mu nka n'umugo. Uyu mwana wanjye ntasubire mu cyicaro yari arimo. Umuhindurire ibyicaro. Ndagukeje nyakugira Imana. Mubyeyi mwiza muri bo tuzaniye umusore mwiza cyane, namwitegereje nta mabinga afite ntiyagunjuye imisigati, nitegereje n'impfundiko ze nazo si ubuhiri, namwitegereje wamwambitse sandari kubera ko amano yagororotse neza ntabwo ameze nka tangawizi. Mumufashe mukomere amashyi menshi cyane ngo kagire Imana. Amashyi menshi cyane, maze unkundire paraze kugutambukana mu byicaro byiza twaguteguriye, muza kunyura kuri uru ruhande, maze paragende imbere asuzume icyicaro twaguteguriye ko kimeze neza. Abasore beza nabo ndaza gusaba batatu kuri uru ruhande n'abandi kuri uru ruhande, namwe muzababagaho nta kibazo, muzajye musenga ubudasiba. Abakomera amashyi ni abasore beza cyane b'abasitari nabo. Maze nuza gusuzuma ibyo byicaro, ndaza gusaba kugira ngo muze kwicara muca kabugi mugubwe neza. Babataramyi bacu nabo ati uwo Imana yagize iti mwokagira Imana mu mutere indirimbo nziza cyane, ati uwo Imana yahaye ubumanzi, atu Imana yahaye ubutware. Maze munkundire babyeyi beza, umusore mwiza namwitegereje nta manso afite, ariko ibumoso bw'umutima we haratera pikupi kubanza ari urukundo rwinshi. Namwitegereje ahoberana na data, nabonye ihengeka nk'utagira urubavu, ariko gusaba ni ukwasa no gutanga ni ukwa data. Nuko urakoze cyane Redamuto, nkunda ko urasa ku ntego. Muvandimwe Karasira. Karame. Nkomeje kugushima n'umuryango wa Murara rwose, ubuntu ugira kandi iteka ryose. Maze rero uramukije umuhungu wacu Kwizera Festus Bertrand, kandi umuhungu wawe. Maze rero uko mbireba n'uko mureba, kandi Redemptus abikomojeho, akeneye buriya iruhande rwe ibumoso bwe Clarisse. Usanga ba nyirasenge aho bari ndabizi bari mu mirimo, ubabwire ngo nibabe basubikiye aho mbatumyeho, nibagira aha ndababwira icyo mbatumiye kandi bazane Clarisse. Murakoze murakagira Imana. Mubyeyi nyakugira Imana rero, mu kanya katarambiranye mushiki wanjye araza kuhasesekaye. Ndaza gusaba za mfura z'intore maze zitarame, zitaramire umukwe wacu. Dufite umwanya n'uwanyu rero abataramye kugira ngo mutarame. Bavandimwe n'inshuti mugurure
Tambukeza shokorewe wisangi
ryanjye n'iry'umuryango wa Murara mbanze mbashimiye
imana ibahe umugisha muzahora n'ibyara navuze ko hano ntahatinda kebuka hano rero bavandimwe inshuti z'umuryango ba murara yosefu umugeni se mwagumye simuzanye mfashijwemo namwe mwese ndagatera n'inshuti ariko hari n'undi wabidufashijemo kandi babishakaga turaza kumuvuga ni ukuri uyu mugeni wacu ni mwiza kandi urugo ruzamuhira biragaragara gatera yabisengeye gatera wacu abyungamo ni ukuri uyu mugeni mukomera mumuha impundu cyane nanze kumuvugisha ikinyarwanda cyangwa igifaransa kuko njyewe nta burenganzira afite ariko hari aho tugiye kureba navuze ko ntatinda ndagira ngo ataza kugera aha ngaha nkakomeza kumubangamira ndamubwira ari mu nzira aza guhagaze aho ngaho muvandimwe kandi mu mwana wanjye inshuti yanjye Bertrand uyu muryango wa Muyango uhagarariwe na Karasira watwemereye umugeni Clarisse wasabye none uramuduhaye ntabwo mvuga ibintu byinshi ndashingira gusa ku ijambo ry'umukuru w'umuryango wa Muyango ariwe Karasira wavuze ati uzajya unyaruka udusure ariko ibyo kugaruka ntibirimo ngwino tuvuge tugenda ubwo rero nanjye ndagenda ngira nti uranyumva neza ariko Bertrand impamvu zo kugaruka kenshi hari ubwo zaguturukaho uramenye uyu mwana ntazatekereza ibyo kugaruka ngaho nimuhoberane maze umuhobere umushyire urukumbuzi ndabizi wari umukumbuye cyane umutima wawe wateraga insigara ariko uyu munsi kumwe gukanyura tuje mu mutima wawe maze umuhobere umuhwereremo uwako yakoraho ashaka rwose sinshaka na santimetero abakantu bandize ibiganza bagukomera amashyi menshi cyane rwose unkundire kandi ndabizi neza ko hari impano wagereye basaza be mu rwego rwo kubashimira umunsi wabatumaga kuri butike kugira ngo umutungo utambuke maze impano wabageneye rwose uyibashyikirize maze baguhe uburenganzira maze uzajye gutambuka muhagarare hari imbere aho tubasha kubona hegereye neza aho tubitegeye mube baruhangwa mbona hari impano nziza bamuteguriye ati uru ni ururabo rwiza kandi rwateguwe neza ati maze urwakire ati n'ikimenyetso cy'uko urukundo rwacu ruzahora rutoshye iteka nagira ngo nsabe inkumi n'abasore bari aha ngaho babaye byose bishimye bakomera amashyi menshi cyane uruhindu cyane unateguye impano nziza ati zajye gushimisha iteka ati harimo ibyiza byose uzifuza imfura mwagendanye zindi z'ibiganza zikomera amashyi maze muhindukize turi ubwiza bwawe mwerekeza utyo ajya muri afurika y'iburasirazuba muri aziya no muri amerika atakwitiramo iyi mpano agira ngo imfura zirazi gukomera mu mashyuzi gutegura Clarisse we aha yihindukize neza nayibora mwarayidizayininze neza ndagira ngo uyikarage neza disi we komeza ukarage utyo uko nguko rwose iyo foto sinzayibure wa mugabo we bagukomera amashyi bagushimira cyane Clarisse yambwiye ati kandi arabizi ko wagenze urugendo rurerure yateguye uburyo bwo kukwakira uburyo budasanzwe ndagira ngo abakobwa babitorejwe begere bugufi maze akwakire mutambuka imbere hariya maze yakire umukunzi cyogari cy'ibyamuzo yizihire izerwa
Mubyeyi mwiza wo gukomera amashyi bagushimira cyane.
waje guteza mucyo Thank you.
n'abatambuke bashyize imana bateguriye famiye Isaac mwatambuka bashyize imana bateguriye famiye Isiak batambuke bamwe ngo barabashimira cyane kubwitanye n'umurava mwagaragaje uyu munsi ukaba ari umunsi udasanzwe imana mwijuru izabaha umugisha muryango mwiza musubira mu byicaro byanyu byiza tonto Edmond nawe yatambuka akamushyize imana bamuteguriye ati mubyeyi mwiza tonto Edmond uyu munsi akaba ari umunsi udasanzwe imana mwinshi izaguha umugisha wo gukomera amashyi menshi cyane ndetse nagira ngo mama ke atambuke tumushyize imana bamuteguriye atambuke mama ke cyangwa se umuhagarariye Simón, ¿cómo está?
Kuvi yezi ni mja chuje zera, ndavuka
kibazo nuko ntarahimbira APR ariko biri hafi. Hanyuma rero uyu mugeni wacu icyambere nagira ngo babyeyi muri hano mwese mushimire ababyeyi batumye ibiro bimera neza cyane. Ndavuga cyane cyane ababyeyi bari kuri high table, ndabonyemo abonzi twabanye Burundi uko byaje, ndabonye na hano aho twabanye ku Murindi, umuntu uzi kumasha cyane uri hariya, ndabonyemo na Aimable mureba ngaha bayingana. Sizi igituma ni hariya mikoro, ubundi iyo nyimutiza mwari kumva ibitangaza abo muhanga cyane ariko uyu munsi yaza ari ijabo. Babyeyi rero uyu mukobwa wacu mureba iyi nyabivuga uko asa murabiruzi si ibya none. Kera iwacu twarataramaga akizihirwa ibintu ntarabona, abashyitsi bose baza bakaba ariwe bwifuza ko ariwe ubaze mandira kahoze ari keza kuva ari gato, none yaciye ibintu yabaye mwiza birenze mbere y'amashyi menshi cyane. Si ibyo gusa rero, nagira ngo mbereke ukuntu agira amaboko meza. Nabonye cya gihe byereka ababyeyi maze nawe baguha impundu baguha amashyi menshi uyarambura uko areshya unerekana no kuzaguhobera bitaramo, si ibyo? Oh,
Najya mu basezerekani mu mera mashi umwami kazi wacu Clarisse. Clarisse uyu munsi ni uwawe. Nuri yano mushitsi yaje. Ariko ni wowe umwami kazi uyu munsi. Sibyo? Mama data, mama shete, mama.